kadukomeza makuru kandi tuvuga ku nkuru ivuga ko kubakunzi bagasobanuye bari amazi imisi binubira uburyo akubona gasobanuye kuba DJ hirya no mu makaritsiye byari bibagoye ni mu gihe haje website nshyashya bagiye kujya bareberaho filimi kubuntu ariyo www.javistv.xyz barishimira uburyo website yaje koroshya ibintu kuko niyo waburi mu rugo uzajya ubasha kureba filimi kubuntu z'abasobanuzi bose yaba Rocky Junior ndetse na Senior aho waburi hose mu gihugu. Yes, reka tubasuze kandi tubifurize kugubwa neza mwese mufata umwanya mukagenda mubana natwe muri gahunda z'amakuru atandukanye amakuru abari kuvugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tubageze n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse navugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye gusabe niba ari ubwa mbere dukurikiye ureme usya video kandi kuri buto itukura ukore subscribe amazi wiyongere mu muryango mugari ko babana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho amahoro y'Imana n'imigisha abikomeze bibane namwe mwese mugenza mubana natwe muri gahunda zitandukanye tugenza tubagezaho ndizera ko mwatangiye kugenda mubibona ni Munezero Arine ndetse na Lionel Sentore abangaba bakaba bamaze iminsi igera kuri 5 bakoze ubukwe ubukwe rero bwaranzwe n'udushya dutandukanye kuri ubu ngubu rero mu rugo rwabo ibintu bikaba bikomeje kugenda bifata indi ntera ndetse bikagenda binagaragarira ku mbuga nkoranyambaga nkuko tugiye genda tubibabwira mu buryo burambuye aho abangaba kugeza ubu ngubu ibintu byabo bikomeje kugenda bitangaza abatari bake nkuko bikomeje kugenda bigaragarira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye mbere uko tugaruka kuri ibi ngibi biri kubera mu rugo kwa Munezero Arine ndetse na Lionel Sentore reka tubanze tubabwire muri make uko ubukwe bw'abangaba bwagenze bwabaye kwa gatandatu ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa Mutarama nibwo aba bombi basezeraniye imbere y'Imana mu birori byabereye cyangwa se mu muhango wabereye mu itorero Anglikani muri paruwasi ya Remera no muhango wo gushyingiranwa wayobowe na Reverend Pastor Dr Antoine Rutayisire ari nawe waragije urugo abangaba bashinze gushyingiranwa kwa Bishop ndetse na Lionel Sentore imbere y'Imana bikaba byarabanjirijwe n'ibirori byo gusaba no gukwa mu muhango wabereweye kuri Golden Garden kwirebero ndetse ubukwe buza gukomeza nyuma y'iyi mihango ubukwe bwa bombi bukaba bwaritabiriwe n'ibyamamare bitandukanye mu myitagaduro yo mu Rwanda harimo bakinnyi bakinana muri Bamenya Series bakinana na Bijo muri Bamenya Series ndetse n'abahanzi batandukanye bakaba baraje muri ubukwe gukigikira uyo Munezero Arine maze kugira izina rikomeye muri sinema nyarwanda. Abangaba bakaba barushinze nyuma yuko buri umwe yagira amateka adasanzwe mu rukundo aho bagiye bahura n'ibisitaza bitandukanye ariko magingo ajya aba bose bakaba barahisemo guhindura amateka bemerana kubana akaramata. Uyu Munezero ari n'uzwi nka Biju nawe mu kwezi kwa Kanama mu mwaka w'2020 yari yarambitswe impeta n'umusore witwa Abijuru Benjamin icyo gihe rero bakaba bariteguraga ushinga biza kurangira bidakunze ko babana aho Biju yemeye gukuramo impeta yari yarambitswe n'uyu musore Benjamin arayimusubiza naho uyu mugabo we ari we Lionel Sentore nawe akaba asanzwe abarizwa ku mugabane w'Uburayi nawe akaba yari yarambitse impeta umukobwa wiyamamazaga cyangwa se wigeze kwiyamamaza muri Miss Rwanda mu mwaka wa 2014 witwa Mahoro Anesi nawe rero bikaba byaraje kurangira impeta yari yaramwambitse ayimusubije bikaba rero ibi ibyo kwambika impeta uyu Lionel yari yarabikoze mu mwaka w'2020 mu kwezi kwa Gashyantare gusaba bombi rero baje kugaragaza ko bari mu rukundo kandi bafite gahunda yo kurushinga maze Biju aza kwambikwa impeta y'urudashira na Lionel Sentore ku itariki ya 16 z'ukwezi kukuboza umwaka w'2021 ibyo kurushinga ariko bakaba bari barabyemeranyijwe kuri telefoni bitewe n'uko uyu musore yarasa sanswe aba iburayi akaba yaramwambitse impeta ndetse ibintu by'ubukwe bigeze kure dore ko yamwambitse impeta n'amatariki y'ubukwe yaramaze kumenyekana nkibutse ko Lionel Sentore abarizwa mu itsinda ingangare ahuriyemo na Charles Uwizihiwe ikaba iri tsinda ryarashinzwe mu mwaka w'2017 bombi bakaba baratojwe na Sentore Atanazi uyu akaba umubyeyi w'intore Masamba akaba na sekuru w'umuhanzi Jules Sentore ndetse na Sentore
Sentore Rioneri akaba aba arabuzukuru b'umuhanzi Sentore Atanazi nawe wakanyujijeho ndetse akagenza anakundwa n'abatari bake kugeza ubu ngubu rero ibyishimo ndetse n'akanyamuneza bikaba bikomeje kugenda bigaragara ndetse binagarukwaho mu rugo rwa Munezero Arine ndetse na Lionel Sentore huko tugiye kugenda kukomeza kugenda tubigarukaho. Umuhanzi Lionel Sentore akaba umuhanzi w'umunyarwanda utuye ku mugabane w'Uburayi akaba aherutse kurushingana na Munezero Arine uzwi nka Bijou muri filimi yabamenya yavuze ko ari ku mutima we nyuma y'ubukwe bw'aba ngaba bakoze. Uyu rero Lionel Sentore mu butumwa yanyushije ku rukuta rwe rwa Instagram gramo yatomagije umugore we Arine baherutse kurushingana ashima Imana yamuremye amubwira ko amukunda kandi ko yamwihebeye ibihe byose. Aho uyu Sentore yagize ati Rurema yaremye isi n'abantu iduha ubwenge buhuza abayo iduha urukundo rwo kubana nabo wari inshuti y'ibihe byose benshi bagufataga nk'abavandimwe ariko nge ubu mpagufata nk'uwo nihebeye mu bihe byose nzahora nzabinuko bizahora indahiro ya nkuko nabivuze niko bizagenza ndagukunda Arine. Akaba rero ari ubutumwa uyu Lionel Sentore yanyujije ku rubuga rwe rwa Instagram maze bigaragaza ko urukundo rwaba ngaba rudasanzwe. Uyu rero Munezero Arine nawe akaba ku munsi wo kuwa kabiri nawe yaraherutse gushimira umugabo we n'imitoma myinshi abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram. Aho uyu Munezero Arine yagize ati wakoresheje igikundiro cyawe bwa mbere uduhura isura yawe nicyo kintu ndashobora kwibagirwa nishimiye ko nawe wankunze tutari kumwe nari kwisanga nijimye ndagukunda mukunzi kandi niko bizahora mukundwa uri impamvu ituma mbaho utuma ntuza umpa urukundo umutima wawe urasukuye urasukuye nk'uwinuma. Akaba ari amagambo uyo Munezero Arine cyangwa se Bijou yanditse ashimira uyo mugabo we Lionel Sentore. Bijou kandi yashimiye Imana yamuhaye umugisha mu buzima bwe wo guhura n'umugabo we Lionel Sentore usanzwe ari umuhanzi mu njyana gakondo. Aho yagize ati urakoze mwami kubw'umugisha wazanye mu buzima bwanjye wampaye ibirenze ibyo natekerezaga wankikije abantu bahora banyitaho wampaye umuryango n'inshuti bampa umugisha umunsi ku munsi n'amagambo meza ndetse n'ibikorwa. Akaba rero ariyo magambo uyu Munezero Arine yanditse ku rubuga rwe rwa Instagram kugeza ubu ngubu rero abangaba nk'uko bikomeje kugenda bigaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye aho rero bari kugenda banyuza ubutumwa baterana imitoma ibintu biri kugenda bigaragara ko mu rugo rwaba ngaba ari umunezero ndetse n'ibyishimo bidasanzwe nyuma y'uko ku munsi wo kwa gatandatu ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'2022 bahanye isezerano ryo kubana ibyishimo bikaba bikomeje kuganza mu rugo muryango. Natwe dukomeje kugenda tubifuriza urugo rwiza ndetse no kubana akaramata bagahirwa mu byo bazakora byose ngushimire nawe ufata umwanya ukagenda ubana natwe. Nubutse ko tubagezaho amakuru atandukanye bari kuvugwa mu myidagaduro yo mu Rwanda mu Burundi ndetse no ku isi hose tukabagezaho n'andi makuru atandukanye bari kugenda cicikana ndetse anavugwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Niba ari ubwa mbere dukurikiriye munsi ya video kandi kuri buto itukura ukore subscribe wiyongere mu muryango mugari w'ababana natwe muri gahunda z'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenza tubagezaho. Amahoro y'Imana n'imigisha bikomeze bibane namwe turabakunda cyane.